Umugore yabayeho igihe kirekire cyane, umugabo yaragiye ku rugamba, murabizi nk'uko abagabo bose bigenda. Mu gutaha aravuga ati: "Umugabo wanjye ngomba kumukorera surprise byanze bikunze." Umugore nk'uko bikwiye abikora nk'uko bishoboka byose, yewe yitegura umugabo we. Umugabo mu kuhagera niko gutangara, atangiye kubona imyenda mu nzu, arahamagaye ati: "Meru, uri hehe?" Ariko umugore asa nkaho amwihoreye, arakomeza arahamagaye se nta muntu uri mu nzu, gusa hari inkweto aho ngaho z'umugore, byumvikana ko yamukoreye surprise. Niko umugore kumuturuka inyuma, amukubita ipanu mu mutwe, asa nk'uguye hasi, ati: "Ntabwo uri umugabo wanjye, ntabwo uri umugabo wanjye na gato." Ati: "Meru, umugabo yarapfuye." Ibi byebeye nk'imushenguye umutima, gusa ntabwo yabyiyumvishaga pe uburyo umugabo yarapfuye. Niko wa musirikare kuvanamo ifoto y'umugabo we yerewe n'idarapo rya Amerika, ati: "Umugabo twaramushyinguye." Byabaye nk'ibimutunguye, arababara cyane.